Mama sisi, waramutse ute? Akaye wakamera ukajya unshimira kuko umunsi waramutse uri muri telefone. Cyane, ndugushaka na Edimo. Uri guhamagara mbese? Ndi gushaka na Edimo. Akarinjye nkufitiye amakuru, reka nshimije n'iriya televiziyo. Yego Mana yanjye, kara kuri telefone hasi umbwire neza. Si noneho akantu ngenda ubwo ntabwo. Umbambwira, ndumva umunwa wahiye. Ufite amakuru ashyushye. Kagira inkuru. Ejo agashiri wa mushiri wanjye ni Patrick, afitiye amakuru mashya yaransomeye muri class Yesu usiku numvise. Yego Mana yanjye, kumva se none wanjye ugiye kundushuza amazi. Ntukajye nshinga y'umukobwa. Yego. Utazi ibintu biba biri kugenda birimo ukuntu he. Njye nyibwira ngo ifite impuza, ariko mbwira mvuga akazi kuri wowe. Vuga gake batabizi, urabizi nawe ni umupolisi, ashobora kujya kudufungisha. Mana yanjye, ntabwo yabyumva. Umva, cyakubwiye ejo bundi muri class yampaye akabizu, numva ubushagara buranyuze we. Yego Mana yanjye, sha Salama, nawe usigaye uri agashinga, ni ukuri akabije ubushinzi. Ntukajye. Ibintu njye na Edimo tutari twakora mwebwe murabikoreye ku Mana yanjye. Erega mwe ntabwo muramenya ahantu sitigeze. Yego ku Mana, koko turi n'abanyacyaro. Ubundi njya nibaza ubwiza ufite njyewe ikintu uzamumaza. Yesu we, ndi bwiza siko koko? Wagashinze njye, ntukajye unyiryaho ibintu utabyaza umusaruro. Aka kanya mbanyesha Dibo we. Ahubwo mba mbona mama azakugira umupolisi, nawe ukajya wirirwa ku muhanda nka mama we. Yewe, manya hari ibyo njye nashobora. Yaha. Naho ubundi wowe Salamu tubanye agashinzi byarangiye. Byararangiye. Ndabona none usigaye uzi no kwiyitaho birenze. Ejo bundi Patrick njyewe uzi tujyana kunkirisha iyi plante. Yewe, neza kandi. Se twajya ahantu bita Camp Free Zone. Car Free Zone? Yeee, noneho njyewe. Umva ko ntuza noneho ndi umuki, ntabwo ahantu ndahamenya. Twagiye muri bisi, ariko ukuntu twari tumeze byari bishimishije bébé, hari ntukajye Ariko niyigiraho. Kizakushuka, kizakushuka. Umunsi ko namutamo ibintu by'iki gihe njye. Wamutamo? Namutamo chéri. Yego. Ibintu Patrick amubera birarenze. Njye nzabibwira mama, ndabona nzakuvamo. Uzabimubwire, njye ubundi amategeko ya mama ndayarambiwe. Umva nkubwiye chéri, amategeko ya mama ndayarambiwe, guhora dushyiraho amategeko atubwira ibi n'ibi, njye Njye niyubahira mama, mba numva nta ari byo byiza. Ariko ubundi mama tutabeshye. Ndabona na Cyedima ngiye gushwana nacyo, cyaba kiri kunaniza. Kubera iki se? Kikiraho amabwiriza ngo ibiki n'ibiki, ntabwo ibyo nabishobora. Ubundi wazahaye undi mwatsi. Muhase muhiki? Tuvuga ibindi. Reka, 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 reka. Nawe uzaha undi Mama mwana. yaratubujije, mama Ariko se yaratubujije. Njyewe mva nkubwire. Tugenda ku mategeko ya mama. Ni uko mama n'ubundi cya Patrick. Nubwo wenda ngure telefone ariko ntanabishaka, nzayimusubiza. Njye nuko mbona cya Patrick ndakigira ibindi ariko nyine mbona nataba bibaye ngombwa. Ubuse ko muhamagaye imwitabire, njye numva nanamwihorera nasigaye, ntabwo bishaka. Basore, ndakomeje, njye kuzajya nubaha mama. Ariko uranyica. Sorry, nako Salamu rero nibagiwe, sorry, yacu nshuti yanjye nkunda kuyikurikirira nkayitira murumuna wanjye. Ujya ukunda kunsetsa. Umva, njye ndakomeje mu mujyi wo kuzajya nubaha mama. Ibintu bya Patrick byo kuba Patrick ngo kugusukisha ngo ngahige ni akazi kawe. Nakubwira icyo uzahora Azajya muri. gutera inda. Ariko ibyo Mama ariko by'inda ayiguteye ko yayigukuzamo ra. Yakwica. Ibyo by'inda munywa muvuga babinywa mu Nta mazi. nubwo uyitinya. Ntabwo njye nyitinya kuko ntibayinywa mu mazi, chéri. Wanayibyara ukamuzanira nde he? Uriya mukecuru ngo ni Sonia, ntabwo uzi abapolisi wowe. Wagashinzwe, ariko mama ubu nkangisha. Umva, Njyewe ndagenda kuba mubona cyane. Kuba mubona yambaye biriya bibyino bya polisi bintera ski, mba numva Patrick ibitekerezo afite ashaka kuzamurindira ubuzima. Umva chéri, ni utuntu twiza. Umva, ni twambaye. ukukwangiriza future, ubuzima buhe? Patrick iriya marine iri kwikaraza ibintu ku mutwe, njye sinjya nyizera, mbabona gushuka. Ntabwo ubona ukuntu ari umusitari? Ejo bundi noneho ngo azaza kudusura chéri, yawe ushyiraho azanzanira. Basi nakagerageza gusohokana Frizone. Iki? Akuzasohokana ngeze umukunzi wazajyana wowe. Weha, ndi kuvuga ngo Camp Zone ntabwo hahenze, azakujyana kwa Karabutoni. Azatujyana. Kwa Karabutoni Kibonke. Umva, niba azajyana ntari reka bwatujyana muri jeans we. Njye bijya bintungura iyo uri kwigira gutyo kandi ufite umushiri wawe ukwitaho. Sha, ndamufite zima, ariko rero ntacyo amariye. Noneho ukajya ubimbwira gutyo wamureza, njye buriya. Ariko nta kibazo chéri, nta kibazo, njye ntabwo azansuka. Ah, ubundi se nibatagusukisha, ubundi ubwo azaba akumariye iki? Umva, sinzi ko nyine naretuje, ariko sinabimubaza, nzategereza mama ndebe ko hari ikintu amariye. Njyewe plante yanjye ubu nizajya isaza angurire buri kwezi, nta nubwo ari buri mwaka we, wakantu. Yego Mana. Kimwe ukajya unshinga wagashinzwe ubundi wowe. Umva, ngo ni murumuna wanjye harya. Ariko amakuru y'ejo bundi ya Minyoni. Umva Minyoni, ntukabimbwire ibyo, nawe ni ururara. Ngo Minyoni ngo bamuteye inda. Umva, ceceka, wanasanga ari nabyo, gusa nyine nawe ni ikirara. Ariko ngo ni Jari ko yamuteye. Umva, ntukambaze ibyo ngibyo, njye ntukambaze ibyo ngibyo, ndi umwana wo mu rugo, nditonda. Umva, jya umbaza ibya Edima cyo koza nawe, ariko simuyobora ko simuheye. Njyewe byo reka tubyihorere n'ubundi nise ubundi kumwe n'ukangije agahanga ubaye iki? Eh? Kandi njyewe ujya unyicaho mama waje ryari? Bwamubwiye ibyo yambwiraga. Ubu yakuse mama nawe ajya akunda kudutunga, uri se mama waje ryari? Hmm? Soni ma, buri gihe uzajya uhora uza wikambije agahanga, waturakariye, ubundi nta munsi uzaza tumera neza cyangwa tuvugane neza. Ubujajwa bwanyu mba nabwumvishe rwose. Kwibuzajwe ko si ma, mu gihe abakobwa tuba turi kuganira nibwo tuvuga ko ari ubujajwa turi muri aho naho uranyica. Icyo muzi ni uburaya gusa. Iyo mugeze mu mashuri muharya musubiremo twumve. We buraya se ma? Mama, rata ni Mwese mama, ubundi njye reka nkubwire ukuntu Mama, ni byanatangiye. Salama. Ma, ukuntu byanatangiye. Maguru ati ngafite ngo na chéri, ngo chéri witwa Patrick, ngo umunsi Yaretse kumbeshya ma. Matilda aratubeshya, arambeshyira. Uzi ukuntu aba ari kubeshya? Maze Matilda ejo ngo yaryamanye n'umukunzi. Arakubeshya rata mama, iyi purante ikimenyimenyi yarayisukishijwe nabi, kumva ngo tugenda kugira ngo muri nuza ngo nanjye uyu munsi bari bujyane. Umva ma, Salama. Ako se wagiye kureka kubeshya? Ni salama mama. Ko nawe Ucecekera aho uragashinza. ngaho, ibintu byose Manje nabyumvise. Reka nkubwire. Maze nuko yari arimo aranambeshyira ngo ejo yari ari kumwe n'umunyeshuri mugenzi we. Ndashaka ko nimva mu kazi ndasanga ibyo bisuko byose wabikuyeho. Ntiyajya gukura. Abikureho, ni Patrick abigusukishije. Umva ubwiye mama. Ubikureho. Njye si nimba Urabikuraho. Ntawe ndi- Ndeba kuri bususugure mama, umva nawe. Amagambo yanyu. Ma, nanjye maje kuba umukobwa mukuru, ndakuze, ntabwo nagikuraho. Amasano wayogeje? Nayogeje. Uriya muntu ntasabwa. Wendetse wicara ntuza. Salama. Ntuza ari Sinagarutse. buhakure. Nonaha. Ntuza ari buhakure. Ni wowe uri buhakubure, ni wowe. Korotirida, Mama, ni Korotirida ari salama. buhakubure. Njye nogeje amasahani. Muri teremusi harimo igikoma. Subiza byose, nta n'icyo nanyweye, ntacyo arateye. Ubundi Korotirida ze kugiteka, ntabwo se ari hariya? Muceceke twumvikane. Gusa ubundi Ibintu byose mwaba mwabikemuye mbere kugira ngo mubyukire mu buganga. Ubundi se si salama? Ubundi ibintu byose mwanga ari salama, ni salama, ni salama. Kimaze no kubahanga. Ariko mubona mwaribonyemo iki? Njye mbona umunsi umwe nzava hano nkanigendera. Ukagenda byose, si ubwo twahumeka n'uburaya bwawe. Inzara niyo wagashinze uhari. Mva mbabwire, mve mu kazi ibyo bisuku wabikuyeho. Ibi bintu ni umwanda. Ngiye si ukubeshya. Nimba ubona wigize nabi, ube mayibobo nk'abandi bose, ujye ugenda ku muhanda. Uyu mutungo wasuye uba wigaraguramo, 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 birangirire aho ngaho. Kandi wa mukobwa we, nawe ubushinzi bwawe bunaburanga. Wagashinze uhari. Usanga ibintu byose mwabitunganya. Iriya myenda warayifuza, uyisiga munsi Yego. y'intuzi. Urata. Munsi y'igitanda. N'amasitera wayasize hariya wagashinze. Ariya makariso yekera munsi y'igitanda akagenda akaburiramo, ukagira ngo ni inkari zaburiyemo. Usanga mwabishoje, kandi aya magambo yanyu ndayarambiwe. Yego, urata. Ndashaka Ma, kugira ngo musange nibyo. byose mwabikemuye kandi usange byananiye. Umva, ni salama uri buteye. Barata akazi keza, ntabwo nateka n'uwiteka, ntabwo nateka bakana wagira kunkubita ukuntu wari umwangamiza ngo ni ukoronda wakantuye maso, urabona uburyo kari kantu nuko biba birate ngo ni bikuru, kiba kibona kizagumirirwa hano mu rugo. Kanze ndebe Korotirida nimba nawe yakuye yarakwibuka ari agashinza. Korotirida, Korotirida wagashinze, urabona ukuntu watwicishije inzara, ariko urabona turi bubwirirwe, ariko mama abyutsa dutonganya ye. Ubundi ngewe navuze yuko ntazongera gukoropa uri hano. Ubundi uba wigize iki kuki uba utabyutse kare? Ariko ndinda kubyuka kare, mwe muba mwahennye, muhenereje, muhennye mu biki? Jya ukora amasuku, niwe mutoya uri hano mukobwa. Njye nimukanamvunisha, ibyo ndabihaze. Njye nzanabibwira papa nagaruka ko mumvunisha. Baba bakuvunisha mu biki wagashinzwe? Ngewe umva mubwire muko ndavuze ngo mu kanya ubu ngejeje igikoma hano muri salo. Ntacyo nguha, ngiye gukubura hano, nimarangiza nanjye ndahita nigendera. Matilda. Urumva? Ndamwizeye, nutagiteka leta gushimiriza wancegeye cyangwa Matilda cyangwa se? muraza kubwira utazabona warishyizeho ibi bisuku ukagira ngo nibyo byatuma umagara hejuru, ndakutsa wagashinzwe. Wese uru rusatsi rwawe, reba ukuntu rusigaye rumeze. Ndakubwiye ngo gira ibyo ugira wancegeye. Nzabibwira papa ko mumvunisha, nzabivuga do arenda no kuza, nzabivuga.